Wigeze kwifuza ikintu muri ubu buzima, uragisengera, uranagiharanira, nk'aho ibyo bidahagije, nyuma y'igihe runaka cya kintu wifuzaga, wanaharaniye, ukanasengera, urakibona, ukigeraho, uragifata, uragishyikira. Igihe wari ukirakigeraho wumvaga neza yuko nuramuka ukigezeho ukagifata kizaguha ibyishimo, kikaguhindurira ubuzima, ukabaho neza. Ariko nyuma yo kukigeraho, ibyishimo cyaguhaye byabaye iby'umunsi umwe, igihe gito cyane. Nyuma y'igihe icyo kintu cyaje guhinduka ikintu gisanzwe kidafite icyo kivuze, n'isura wakibonagamo irahinduka. Nk'aho ibyo bidahagije, ntukikifuza, ntunanagikeneye, urashaka ikirenzeho, ikirutaho. Ibi ushobora kuba utabyumvishe. Wifuje umugore mwiza, uramukunda, umwitaho, uramuharanira, wifuza ko yazakubera umufasha. Ibyo ngibyo nyuma y'igihe biza kuba, murabana, uramurongora. Nyuma y'igihe runaka ibyishimo wifuzaga ko uwo muntu yaguha cyangwa ubuzima wumvaga mwabamo sibwo murimo. Ubwiza wamubonanaga, isura nziza wabonaga, ubu byarahindutse, usigaye umureba ukamubonamo katuni. Wamukundiye kuririmba, kuri ubu iyo aririmbye wumva ari kujwigira. Ijwi ryiwe ryari iry'abamarayika n'inyoni, ryahindutse iry'igikona. Nk'aho ibyo bidahagije, usigaye ureba undi mugore utuye hirya, umuturanyi cyangwa uwo mukorana, ukamwifuza, ukavuga yuko nawe byari kuba byiza abaye uwawe. Uwamuguha, ese utekereza ko ibyishimo urimo wiyitirira cyangwa utekereza ko wagira wabigira? Nzi umuntu wifuzaga kugura imodoka, uwayiguze avuga ko azishima akabaho neza, uwayiguze nyuma yo kuyigura akishima igihe cy'icyumweru, ibikurikira akaba amarira. Yatangiye kuyitwara, Sofiya iramufotora, baramwandikira. Abantu bagendanaga bari inshuti ze baramwanze. Imodoka itangira gupfa, atangira kuyikoresha, imushyira mu gihombo. Nk'aho ibyo bidahagije, ikibazo cyahindutse kuba imodoka yari ishaje, yifuza kugura insha. Insha ayiguze, ibyishimo nabyo yatekerezaga ko yamuha, yamumarira, si byo yabonye. Ayitwara hashize igihe yaragonze, imodoka isubira kuba umujege. Nzi umuntu wundi wifuzaga amafaranga menshi ahagije, yumva nayagira azabaho neza, akagira ubuzima buzima, akishima. Yarayabonye, gusa kuyabona byazanye n'ibiyarya nabyo biba byinshi. Uko yayabonye ni nako yatangiye guhangayika cyane, ahangayikishwa n'uko agomba kuyarinda kugira ngo adatakara. Umugore yizaniye yayabyinyemo atazi iyo yaturutse, bitangira kumubabaza, ibibazo biragwira. Amafaranga yari afite Yari atunze, atangira kuyabonamo.